aratwugarije arashinga ibirindiro hirya no hino ubuzima bw'abantu amaze kubufunga kuko azi neza ko turi hafi gutaha mbese umwana w'umuntu nagaruka ku isi azasanga tugishikamye mu kuri iyi minsi iheruka iratunaniza irakamura abera n'abirabura abatunze abakungu n'aboro Mwe mwiteze ikibiri inyuma Abahinzi nabo ntibiboroheye barahinga imisozi bakararika umusaruro wabo bajyana agatebo nuko ingemeri zikaza zihenze ubwonko bw'abantu buburanira abantu bizi imibare imibare n'isomo rikomeye abanyabwenge nimwiga imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo imibare afite ubwenge yakuye ikuzimu imibare 666 nawo n'umubare imibare nimumusabe yoroshye imibare imibare ni mwarimu w'isomo ry'imibare imibare abatavuga rumwe niyo nyamaswa bazatsindwa n'isomo ry'imibare imibare n'isomo rikomeye imibare abanyabwenge nimwiga imibare imibare nyirayo n'umuntu utavugirwamo imibare afite ubwenge yakuye ikuzimu imibare 666 nawo n'umubare imibare nimumusabe yoroshye imibare mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wa nyuma konda garuse kandi kugira ngo tuganire muri uyu munsi indirimbo y'imibare rero nayisabwe n'umukunzi wa mako arambira ati yaranyandikiye ati mako rwose ati indirimbo zose ushyiraho zirabereye ni nziza ntariko ati kweri uzihangane usubizeho ya ndirimbo y'imibare indirimbo y'imibare rero ntabwo ari yanjye ni korali bita Philadelphia ntabwo ari yanjye rero ubwo rero mu bisanzwe ndabakunda nanjye aba baririmbyi ngakunda hasasa indirimbo ya y'imibare urumva rero mu mibare ibintu byose biri mu mibare buriya ngo n'iremwa ry'isi ryaje mu mibare kubera ko ngo haje umunsi wa mbere n'uwa kabiri kugeza ku munsi wa nyuma ahama rero ngo undi munsi habaho ka vacation ikiruhuko ubwo rero urumva ko n'imibare ibintu byose rero tubikora mu mibare ibintu byose biri kuri yesi biri mu mibare ubwo uwo mukunzi rero w'iyindirimbo yumve ko ibyo nabyubahirije kubera ko yabinsabye aciye mu gikari ati kweri ataka karimbo byari bikwiriye ko ugasubizaho sawa rero uyu munsi ndagira ngo tuganire kandi tuganire nyine ibintu bisaba imibare itari myinshi ariko nkuko bisanzwe nyuma y'aka karimbo ndabashyiriraho akaririmbo nyine ka ndayoboza kwidembe kuko niko karirimbo kabirya munyihanganiye gato umwanya ngishakisha akaririmbo ndayoboza kwidembe n'indirimbo nkunda ubwo ndaje munyihanganire kugira ngo nayo ibagereho kuko ifite inyigisho ifite ikivuga mu buzima bwanjye ifite n'insiguro muri rugendo turimo kuri iki kiganiro ntabwo ngiye gutinda ngo mfate amagambo menshi cyane ahubwo hari ibintu burya abantu birengagiza ariko naho wabyirengagiza ariko bikabikureba kandi ukabivuga nawe ubivuga atari urwango ngo uhangane cyangwa se werekane ko uri intyoza uri kamara ahubwo ukabivuga nk'umuti jyewe rero ibyo ngiye kubivuga nk'umuti cyangwa uko mbibona mu bumenyi bwanjye buke ariko
wo byakomeretsa yihangane ntabwo ndi gukururana narabwiye ko iyo nyifato si yanjye ariko kandi ibi ndabivuga mbisubiremo dore hamaze iminsi hari gushya nka kwa kundi muvuga ngo barahatwika bakimanukira hamaze iminsi ro hari gushya ku nkuru y'umusuma bita Frank kandi yarabyemera avuga ati jewe ndo musuma ibyo ndo mu FPL ndigiki ibyo ngivyo mwumve ko ntabwo ari gusebanya ahubwo ingorane iri ni ko bitirira cyangwa se uwo bamaze kwambika iyo chata cyangwa se bamaze kwambika iyo sura ya Frank jewe nibyo ngarutseho mvuga ikindi kandi ndisegura mu biganiro natanze ko hariho umuvandimwe yambwiye ati ati uriya muhungu Tade Ruhumuriza ati numuteka mutwe ati ibyabaye byose ati nivyera ari gukina ati yibereye I Kigali ati yarafunzwe imyaka 3 urumva ko wanyandikiye ibyo bintu yumve ko nawe message nayibonye ariko akaba ari igitekerezo yampaye ibyabona rero nabyo biba bikenewe urumva ko ubutumwa bwawe nabwo nari mwibagiwe wihangane saha nari kubisubiriza ariko niko karyo mbonye kugira ngo ntaza kubirengaho nuko rero muri iminsi ati hariho umugabo bita Mugisha Frank namubabwiyeho ko Mugisha Frank nige muntu wa mbere bamutumyeho Mugisha Frank rero angiraho turavugana tumaze kuvugana ko yagendeje agajaga abantu bose mu opposition ageze kwa ministeri ntagara rekaho yateye amatako mbere n'amajambo barayamuha ni byinshi byavuzwe ariko jyewe hari ikiganiro n'abakore mbabwira ngo uyu mugabo n'umuteka mutwe uyu mugabo ndetse n'umuperezi wo mu rwego rwo hejuru uyu mugabo nababwiye ibyo bita Peter yaho yarafungiye mu mpimba uburyo yarari kumbwira ngo tumukuzemo ngo tuzane amafaranga kandi uwo yahoze ari mu refereni nibo babandi mwumvise nyine binjiye leta y'u Burundi ubundi babacyura ngo nabarwanye bamwe bimpunzi no ntuze abigenderamo Peter kandi ama audio ya Peter narebahaye nabashyiriyeho mbereka neza ko Frank atari umuntu yoroshye Frank uwo ngo yagiye anyereka ibitwaro bya kirimbuzi atazo ari kubibwira ngo nibyo afite nange ngahita nshyira muri scanner nyine nkareba ibintu agaterura kuri Google akanshyiriho ati dore ngize imbunda dufite ngize jyewe na nyamwasa dufite abasirikare atari ko nyamaswa ntitugikorana ati mfite abasirikare 300 ati mfite ibiki ati bishwe n'inzara ibintu nk'ibyo by'ubwoya niko mbyita byo romaze kubona ko ari umuteka mutwe giye byabaye ngombwa ko mumenya isura ngo mumenye isura menye uwo ari we menye iyo demayi uko ikora naho iherereye giye byabaye ngombwa rero ko mwiyereka Frank nawe ajya kuri audio kuri video ndamureba n'amaso yanjye amaso ye ngaya ya mako nubwo atari manini ariko arabona burya abona nk'ayakagoma ubwo rero umugabo ndamwitegereza turavugana umugabo abyibushye umugabo w'ibitama umugabo mbere yahaze umugabo afise uruhanga rugaragara umugabo yirabura umugabo umwana w'umuhima atari umwana wo gutoragurwa nuko ndamubona turavugana ubundi yewe nuwo bari kumwe ntibaruwo yatetse umutwe ariko niyumvira ko ni ashobora kuba ari umukomisiyoneri cyangwa se ari umuntu wiwe nawe bakorana mu iyo migambi yo guhinga impunzi cyangwa se akaba ari uwo yatoraguye nk'uko yari atoraguye abandi nuko twemeranywa ko ngo tugomba gutanga amahirango yo gufasha abana ba Frank nababwiye nti mwabagabo mwe uwo mukinisha ntabwo mumuzi kandi kuva uwo munsi Frank nahise mu bloka ko nta minsi twamaranye nyimara gufata uwo mwanzuro nahise mu bloka ntabwo njye mfite umwanya gutakaza ku muntu namaze kubona ikindi nzi neza ko zimpiga ubwo rero namaze kugukubita urugohe biba birangiye biba bivuye aho ngaho ingorane rero aho zakomereye naho bakomeje kumeza iradio kuri radio ikamba bamuhereza ijambo murantunga bamuha amajambo rero bamuhaye amajambo ubwo abantu baramenyera bamaze kumumenyera rero
umugabo arashyekerwa ariko naribabwiye mu biganiro mbabwira ngo icyo nzi cyo nziko uwo nguwo premier ministre ntagaranzi neza ko atari umwana nawe hari byo yarari kwigaho hari byo yarari kugira ubwo rero umugabo yarakomeje atitiriza ngo ntagararemera ngo padiri ngo niwe atemera ngo kuzana amafaranga ngo padiri aragoranye ngo ntagara we nta kibazo ngo ariko ngo ntiyayarikura ngo padiri atabyemeye kancaho ati rero girana ingoga ati rwose mwemeze padiri ko agomba kuzana amafaranga ati kandi atari amafaranga make ati byibura amafaranga y'ikubitiro ati ni 30,000 ati ni yakenewe nuko rero ndamubwira ko inama yateranye yemera ko ayo mafaranga azatangwa ubundi ndambwa nti wa mugabo rero ubwo tuzongera nibwo nahise mfata umwanzuro ndamu block none amaze kubona ibyo bintu ko namu blocke ntabwo yongeye kumpamagara bacaga ku ruhande n'abandi bakampamagara nkabihorera nkibaza rero umuntu ashuka ko ngo bamuhaye 100,000 uwo n'udafite ubwenge umuntu utabona wa undavuga ngo acanye ku maso akiryamira mu kiganiro cyabanje uwo muntu yabarinjije ubwo rero iyo abivuze uko akwemeza ko hari n'abandi bamuhaye amafaranga kugira ngo nawe yamuhereze kandi akakwerekana ibyo yabakoreye wowe rero nibuta habona akagenda akadownloadinga ibintu kuri computer ubundi akabiterekaho ati dore ngizi intwaro ati ntegereje gusa amafaranga yo kugaburira abasirikare wowe karabaye ikindi umuntu ashobora gushukwa n'uriya muntu nuko nyine nawe nuko nyine abashobora kuba ari ku rugamba ariko kandi atabona birashoboka ibyo navuze mu biganiro byashize ubwo rero uwo mugabo Frank bavuga yateje urujijo genda gira ngo mbabwire ngo hari aho mpagaze ku bintu byavuzwe ko Ben Mugisha ashobora kuba ari we Frank ndababwiza ukuri ko mu bintu mugomba kwitondera mu byitondere kandi aho byagoramye mu bigorore mugerageze mu bigorore kubera ko Frank gena ganire nawe mubona imbona nkubone twamaranye umwanya utari mutoye atari kuva ngo no guhindura ama audio ntabwo ari kuva ngo ni mask ntabwo ari kuva ngo ni ibiki uwo muntu gyewe naramubonye na maso yanjye ari guhindura mugerageze mufate amajwi y'uwo Ben muyashyire muri machine murebe icyo biza gutanga ikindi muze ndabizi neza ko umuntu ashobora guhindura ururimi ariko ntashobora guhindura tone sinzi tone kuna bisobanura ubwo murumva ko ibyo bintu birumvikana ikindi uwo bita Ben Mugisha ashobora kuba azi Frank bashobora kuba bakorana muri agence imwe ariko mu byukuri atari wewe Frank ashobora kuba atuyiwe ashobora kuba ari inshuti ye ariko simbihamya ntibiraza mu bwenge bwanjye kubera ko isura ya Ben ndayizi ndayibona buri munsi so umuntu mbonye rimwe kabiri kubitangazamakuru cyangwa se ku maradio ikindi nagerageje kwinjira muri Facebook yiwe ngo ndebe ngerageze kureba ya image nabonye cyangwa se yasura nabonye ya Frank ntaho bihuriye kandi kindi nuko niba ari ubwo buhinga bwa none bwa mu maske birashoboka ariko ku isauti nibishoboka kubera ko Ben Mugisha ijwi ryiwe muziko risaraye no hambera aho ngaho rirasaraye ijwi rya Frank naryo nakajwi kanyufi ukuntu urumva ko ntabwo biri guhura gusa ndamya neza ko nshobora gushyira aha ngaha nagiye muri studio y'amako nkumva ayo majwi narabigerageje nagerageje guhindura amajwi ngo numva ntibikunda kandi n'isura siyo usibye ko bafite aho bagomba kuba basa urebye kuri morphology n'abantu bagomba kuba basa ariko uwo mugabo Frank we n'urugabo runini kandi rw'ibitama rubyimbye ibitama kandi ikindi akaba nyine ari umugabo afite utwiso nyine atari dukanuye nubwo na Ben amaso yiwe atari amaso manini ariko uruhanga rwa Frank n'ubwo guwo mugabo biratandukanye ikindi
sinzi uko Beni asa kumbure na makamera y'intuze makamera yo muri studio arashobora guhindura isura y'umuntu uruhu ariko ubyitegereje neza Frank arirabura mbere akirabura nk'ipinde y'imodoka rishyashya ubwo rero ndumva abo bantu ndashobora kubyemanga gusa simpakanije ababivuga bashobora kuba bafite ibyabona ariko ibyo nabonye yewe nibyo byose mbabwiye nanyuzemo kuri uwo mugabo ntabwo natera gatoki hejuru ngo mvuge ngo Uyu Niwe Frank gusa nababwiye ko bashobora kuba baziranye bashobora kuba bafite icyo bahuriyeho bashobora kuba bari muri agency imwe ariko ntabwo nemeza ko neza uwo muntu ari uwo ikindi rero cyantangaje ahubwo nshobora kuvuga ngo aba bantu bahurizwa n'iki n'amajambo numvise yabwiye uwo mugabo Ngendahimana David hari amajambo akomeye numvise avuga ngo batangiye ngo niyo mpamvu ngo batangiye ngo kujya bajya kumavuka iwanyu ngo ho muvuka ngo kugira ngo babanyomoze icyo iyo mvugo muyishyire mu gutwi mwumve muyungurure mwumve mwebwe banyepolitike ikindi nirindi jambo rivuga ngo mwaratwishe ngo mwanyiciye abavandimwe ngo mwaratwishe uwo muntu iyo mvugo ihuriye ahe niya Frank ko avuga ko adashobora guhinduka ngo atatire FPL iyo mvugo mwaratwishe kandi iyo bavuga ibyo ntibibuka ko bice bakendaguye abantu izo mvugo nicyo kintu natoyemo ikindi no kuvuga ngo wa mutwa we ngo wa muhimbiri busuko nguko iryo vangura ibyo ngivyo mbize muri FPL ibyo rero byo kuvuga ko bafashe umwanzuro kuza kubanyomozi wanyu uwo mugambi mbega n'uw'abantu barwanya ikibi ni w'abantu b'abapasteri aho ngaho niyo majambo nahakwiye ndavuga nti ibi nabyo Frank mu majambo ye yivugiye yavuze ko adashobora guhinduka n'umunsi n'umwe ko mbere azagwa inyuma ya FPL nahubwo avuga ibidushimisha kugira ngo ayo mafaranga ayabone kandi ibyo nabibwiye abantu babwa nti Frank azi neza ibyo mugomba kumubwira kugira ngo aba abrye amafaranga ibyo arabizi uwamuye amafaranga rero yihangane ikindi ahangaha ngirageje kubereka isano riri hagati ya Frank na Ben Mugisha ariko ku masura no kumvugo Ben Mugisha ntabwo ari we Frank ni igitekerezo cy'amako ababindusha rero mushobora kuba mwashyiraho ibindi uko mubyumva ariko mberetse isano iri hagati y'aba bagabo bombi murakoze rero mugira amahoro imana ntabwo mfite byinshi cyane byo kuvuga kuri uyu munsi gusa nanze ko ibi bintu bigenda uku nguko kandi nababwiye ko ntabwo nkunda guhengama ngo mpengamire ahantu hanaha icyo nemera cyo ni kimwe ni mucane ku maso kugira ngo mutibeshya ngo mwacanye kumbe umuriro wazimye kera cyangwa se mugacana mukibagirwa ibishashi bikadomeka inzu murimo mugasanuka mwamaze gushya aho ngaho rero harasaba ubushishozi mugira muri imana ya mukunzi wanyu mako tuzasubira naho butaha bye Dajane umutu